mpera z'umwaka, aho turimo kwitegura kwizihiza iminsi mikuru, ariko kandi iminsi mikuru ntitwibagize kwizigamira, dore ko nyuma y'iminsi mikuru ubuzima buzakomeza. Twaganiye n'abaturage, badusangije uburyo bari kwitegura iyi minsi mikuru ndetse n'icyo bapanga kugira ngo iminsi mikuru ntizabasige iheruheru. Ni ukuvuga ngo niba tugiye mu minsi mikuru, si byiza ko dusesagura, kuko tuba tuzi neza ko urabona ni ibyumweru 2 gusa bigiye kuzamo. Rero ufashe amafaranga yose ukayishimamo, ukaguramo inyama, ukagura imyenda bitandukanye, ukibagirwa ko abana bazajya ku ishuri, ntabwo ari byiza. Gusa tuba twarateguye, tuzi ngo niba mfite, njye mfite abana babiri, ubwo nzi neza ko niba bazajya ku ishuri nzakenera udukoresho, niba ni udukweto twarashaje nkagura izindi nkweto, ndetse n'amafaranga y'ishuri 1000 dusabwa kugira ngo abana bacu ku ishuri barye, banywe, bige neza. Muri uko kwizigama kwacu, abana bacu twabateguriye utwenda twiza tw'iminsi mikuru, dutegura mbese n'icyo kurya, yaba n'ako gatungo, ufite agatungo arakabaga agashimisha abana. Hari ibimina dukora by'umwaka, turimo turagabana nko muri aya matariki yo kurangiza umwaka, twinjira mu minsi mikuru. Hari n'igihe tuba twateganyije ati turabaga ikimasa ku Bunani cyangwa kuri Noheli. Iminsi mikuru rero iyo igeze tuba tumeze neza, nta kibazo, ntabwo dusesagura ku buryo tuzasigara twicuza nyuma yaho, kubera ko tuba twabishyize ku murongo neza. Ariko kandi ntabwo ari uburyo tuba tubonye bwo kugira ngo tugende tunywe, dusinde, twanduranye, twandavure. Gahunda ni tunywe less.